Si byose nyine nakubwiraga? Ntireka tujye duha abana umwanya rwose, tubaganirize ku birebana rwose. n'imikurire yabo, ntibizabafasha? Cyane rwose. Fisi, ibi tukubwiye rwose se nta kamaro ubona bizakugirira? Akamaro biragafite cyane, mama. Ibyo ushaka. Hari ibintu maze gusobanukirwa najyaga mfata ukundi, kuko nari narabeshywe. Ni nk'igize tukubwiye wajya gufata uko kitari shaka. Buriya utaransobanurira, nari nzi ko umuntu ashatse umugore atarakora imibonano mpuzabitsina atabishobora. Ni nako abahungu benshi tungana babizi. Numva se. Reka, yo ni ya makuru afutamye twavuga muba mwarakuye mu gakungu. Ubu se sha, kugira ngo ugende ashatse hari icyo nari mbiziho, kandi se byigeze binanira? Maze muraba mutaravutse. Si ubwo. Ariko ni ukuri ibi biganiro ni byiza. Ahubwo uko Fisi aje mu biruhuko, tujye dushaka umwanya twicare hamwe tuganire. Tuzawubaha ni ukuri. Ingirakamaro ni ukuri. Ibanga ry'ubuto: hitamo neza, ejo utazicuza.